Mwongeye kwirirwa abakurikiye TV yacu Vumbura TV. Nk'uko bisanzwe uyu munsi reka mbereke uburyo ki wafureshinga phone yawe. Uburyo bwa mbere bwo gufureshinga phone yawe, urakora kuri iri tushi, iri ngiri mubona hano, iri ngiri ryaha rwose, urikoreho gutya, ubundi uhite ukora aha ngaha mubona mberetse, aha ngaha, aha, ubundi ukimara kuhakora ufureshinze phone yawe, ubundi itangire gukora neza yihuta. Ubundi buryo bwa kabiri, uraza hano muri screen yawe, ushakemo kano ka application kitwa Quick, reka nze nkabashushanyirije abatakazi namwe mukabone, dore ni aka ngaka. Ubundi ukimara kukabona, uze ugakoreho kikarage, urabona ko kari kwikaraga ntacyo nakora, nikarangira urabona telefone yacu irahita ikora neza cyane. Ndabasabye rero mukande subscribe kuri TV yacu Vumbura TV, ubundi dukomeze kugendana, ndabakunda cyane cyane, niba wishimiye utu tuntu tw'ubwenge kanda subscribe.